Yes, nk'ibisanzwe Diane Link kuri mikoro. Uyu munsi ni Masari, akarimbo kiswe Real Love cyangwa se urukundo rwa nyarwo. Umuhanzi ni Masari, akaririmbo twasabwe n'umukunzi wacu ni ya alphabet ya yindi ibanza. Kanda subscribe ujye ukomeza kubana natwe. Umukobwa ati: "Ndumva nasaze, kabone nubwo nakuzi." Ati: "Ndumva nsanga igihe cyandenganye, ntegereje cya gihe nzakwereka." Ati: "Mukobwa, niba mushaka kubimenya, ndashaka kubibona." Ati: "Nkubona unyuraho." Ati: "Ni urukundo rwa nyarwo utazi ibyarwo." Ati: "Mukobwa, narahabaye igihe kinini ukora ibintu nkureba, nkakwifotorera turi kumwe njye nawe, mwifuza ko ari wo muntu twaba tuvugana." Ati: "Gusa ngomba kukwikura mu mutwe wanjye. Gusa mukobwa, ndifuza kongera kukubona." Ati: "Nanone ni urukundo rwa nyarwo utazi ibyarwo. Mukobwa, ni ukuri ndumva nabaye nk'umusazi, kabone nubwo nakuzi. Ndi kumva nshobora kuba igihe cyandenganye, ntegereje cya gihe nzakwereka." Ati: "Mukobwa, nibyo nshaka kumenya, ndashaka kureba ugenda, nakureba unyuraho. Ni urukundo rwa nyarwo utazi ibyarwo." Ati: "Buri joro iyo ngiye kuryama sinshobora kurota kuko sinshobora guhagarika kukurota, sorry." Ati: "Urukundo rwawe rwangize umunyantege nke. Ni ukuri sinshobora kwibona udahari wowe. Ubu ngubu wirirwa wirukanka mu mutwe wanjye. Ni ukuri sinzongera kukureka uncika." Ati: "Kundi ni urukundo rwa nyarwo utazi ibyarwo." Ati: "Kuva ubu no kugeza ikindi gihe, iyo ndimo ndakureba nakifuje nka kuko naba ariwe twavuganye, iyo mba nagize amahirwe yo kuba mvugana nawe." Ati: "Iyo ngira amahirwe yo kugendana nawe, nakabaye naragarutse kubyishyiramo cyane, nta nubwo nakabaye ndi kunyura muri ibi ngibi nanone." Ati: "Ukundi ni urukundo rwa nyarwo utazi ibyarwo. Mukobwa," ati, "ni ukuri umutwe wanjye wasaze, kabone nubwo nakuzi." Ati: "Ndasa nk'igihe cyancitse, ntegereje cya gihe nshobora kukwereka yuko." Ati: "Niyo mpamvu umukobwa nshaka kubimenya, nkakureba ugenda, nkakureba unyuraho. Ni urukundo rwa nyarwo utazi ibyarwo." Ati: "Uyu munsi ubwo nakubonaga wenyine, nari mbizi ko ngomba kuza nkakwegera, kuko mukobwa nkeneye kumenya ibintu byose watumye nyuramo. None ubu ngubu urimo urandeba mu maso, urimo uratuma nizera ko narimo ndarota ukundi." Wumva amagambo, umuhanzi ni Masari, ni urukundo rwa nyarwo utazi ibyarwo. Ati: "Buri gihe Kugeza ikindi gihe, iyo ndimo ndakureba nakifuje yuko aba nakubwiye ko twavuganye. If I get up the chance to talk with you, Iyo nza kuba nagize amahirwe yo kuvugana nawe, if I get up the chance to walk iyo ngira amahirwe yo kugendana nawe, with you, then I would stop holding it in. Nari kuba nahagaritse kwishyiramo ibi bintu. I never have to go through this Nakabaye nananyura muri bino bintu byose again, ukundi again. ukundi. It's real Ni alphabet love that imwe banza. you don't know about. Ati ni urukundo rwa nyarwo utazi ibyarwo, mukobwa urimo urirukanka mu mutwe wanjye. Even though I don't really know Kabone nubwo nakuzi, you, 'cause I've been running out of time. Nshobora kuba igihe cyandenganye. Ooh, I'm waiting for the moment I can show Nkeneye nkunegereze ka gahe nshobora kuzakwereka ko you, baby girl, I want ati mukobwa, you. Ndashaka kumenya I want you to know. ngoma ndimo ndakureba ugenda, Watching you pass me by. nakureba unyuraho. It's real love Ati ni urukundo rwa nyarwo that you yo umva amagambo utazi koko, umva amagambo wazandenganya ikindi. You're the one that I wanna know, I can take it from me. Ati niwe wenyine numva nshobora gufatana nawe igihe kinini. No. Ati hoya hoya. Even though I don't really know you, Kabone nubwo nakuzi bigiye kure, I got a lot of love I wanna show you. Ati nagize urukundo rwinshi numva nzakwereka. And you be right there in front of me. Ati uzaba uri hano uri imbere yanjye. I see you passing in front of me. Mubona unyura imbere yanjye. And no, girl, I need Ati hoya. your love, baby, I need Ati mukobwa, nkeneye ko wankunda. Ati ni ukuri nkeneye urukundo rwawe, mujye mumbaza ibindi ntacyo nazabakorera. Ndi ya alphabet ya yindi ibanza, namwe murayizi, Andre Inke. Gusa ubu ngubu nshaka nababwira ngo cawu cawa.